Yesu Kristo akuzwe. Yesu rero koko ni muzima, yarazutse, yatsinze urupfu. Turahimbaza Pasika duhimbawe, kubera ko nta gishobora kutubuza ibyishimo bya Pasika aho twaba turi hose nuko byaba bimeze kose. Yesu Kristo ni muzima, yaratsinze, kandi n'abamwemera bose baratsinda. Batsinda iki gute? Ese kuki Yesu Kristo koko twishimiriza ukarye? Ibyo ngibyo tugiye kubiganiraho muri makeya tubifashijwemo na Roho Mutagatifu. Yesu rero ni muzima bavandimwe. Yesu afite ububasha. Yesu arakiza. Hahirwa abemera Yesu Kristo. Hahirwa abamukurikiye. Hahirwa abamwamamaza. Hahirwa ababereye ubuzima, inzira, ukuri n'ubugingo. Kugira ngo twinjire rero muri iki kiganiro mu izina rya Nyagasani Yesu, Roho Mutagatifu natumurikire, afungura amatwi yacu, kuko atadufashije ntacyo twakwiyumviramo. Nkuko Yesu yamuhaye abe kugira ngo basobanukirwe n'ibyanditswe, nta muntu ushobora gusobanukirwa n'ibyerekeranye n'ibyanditswe Roho Mutagatifu atabimufashijemo. Natwe rero reka tumuhamagare kano kanya mu izina rya Nyagasani Yesu, twisunze umubyeyi Bikira Mariya n'abatagatifu bose, maze tumanukireho dufashe kumva no kuvuga ibyo turaba twumvise, kugira ngo biduhe ubuzima. Iki kiganiro rero tugiye kugirana cyangwa turimo kugirana nuko Roho Mutagatifu yabishatse. Ni nawe uri budufashe
kumva icyo tugomba kumva kizaduha ubugingo bw'iteka, kiduha ubugingo bw'iteka. Mpere nko ku buhamya mu 1999 ntangiye kwigisha abantu nk'umudiyakoni, kubera ko ngewe nari narize ibintu byerekeranye no kwigisha. Ubundi abize nyine byerekeranye no kwigisha, umuntu yigisha abantu ariko ashaka no kumenya nabi ibyo bazi. Uburyo bwo kwigisha ubaza abantu ni bumwe mu bukoreshwa. Nanjye rimwe nagize amatsiko mbere yuko misi itangira, ntangira inyigisho nako kigenda n'umudiyakoni, ndababaza nti nk'abakristo mwe mwaje gukora iki hano? Ikibazo sibwo kibabereye ingorabahizi. Nuko bamwe batangira kuvuga bati yewe titwaje gusenga. Mwaje gusenga? None si yo musengera mu rugo byari kubatwara iki? Ntabwo mwari gusenga. Ubwo nyine bari bati twaje gusenga Imana. Nkuko nyine ariyo imvugo Imana ari imenyerewe n'abantu batigishijwe, bamenye Yezu ari we, ko Imana ari Data, ko Imana ari Mwana, ko Imana ari Roho Mutagatifu. Bidahagije kuyita Imana gusa nk'umuyisilamu cyangwa umuyahudi. Ubwo bati twaje gusenga. Ntese iyo Mana yanyu muyisengera mu rugo, babura ikindi bongeraho. Noneho rero nibwo bise mbabaza ntese ntiharya iyo umusaserdoti utavuze ati iri ni iyobera rikomeye ry'ukwemera, musubiza ngo iki? Ubwo nyine noneho bakura ibyo bifite mu mutwe, mu mutima hari habuze ikizamukamo, noneho ibyo bafite mu mutwe byo barabinsubiza. Bavuga bati umusaserdoti nyine yavuze ati iri ni iyobera rikomeye ry'ukwemera, turamamaza urupfu rwawe Nyagasani, tugahamya n'izuka ryawe kugeza igihe uzazira mu ikuzo. Ngiki cyabazanye rero, mwaje kwamamariza hano urupfu rwa Yezu no guhamya izuka rye. Nisi ibyo gusa, inyuma yaho se ntimwateze amatwi ibyo umusaserdoti akurikizaho? Mwe mumaze kumusubiza gutyo. Ibyo byo umusaserdoti rero avuga ati maze rero Nyagasani, mu gihe twibuka urupfu n'izuka by'umwana wawe, mu gihe twibuka mu isengero rya kabiri y'Ukarisitiya, mu gihe twibuka urupfu n'izuka by'umwana wawe, tugutuye umugati utanga ubugingo hamwe n'iyi nkongoro y'umukiro, tugushimira ko watumye tuberwa no kugushengerera, tukaguhereza aya maturo. Tukaguhereza aya maturo. Ngicyo icyari cyatumye baza. Ntariko si ibyo gusa, uyu munsi ni ku cyumweru ni hari ikindi gihariye kandi nacyo umusaserdoti avuga muri misi, agira ati ku cyumweru amagambo akurikira nyir'ubutagatifu ati koko uri nyir'ubutagatifu Nyagasani, ukaba n'isoko y'ubutungane bwose, none duteraniye imbere yawe twifatanyije na Kiliziya yose kuri uyu munsi w'intangiriro y'icyumweru, kugira ngo duhimbaze wa munsi muhire Kristo yazutseho akava mu bapfuye, maze ukamukuza umwicaze buryo bwawe. Impamvu yo kuba abo bakristo bateranye ngiyo, nuko amaso yabo atangira gufunguka. Nibwo rero nababwiraga nti ibyo ngibyo ntabwo mwabikorera mu rugo iwanyu. Umusaserdoti hamwe n'umuryango w'abakristo cyangwa se ubwe abikorera umuryango w'abakristo muri iki gihe nk'uko birimo kugenda, akikijwe n'abamarayika n'abatagatifu, nabo ingingo nzima za Kristo, z'umubiri wa Kristo ariwe Kiliziya yitagaragara ariko nzima. Ibyo rero ntiwabikorera mu rugo iwawe, kandi Yesu yatutegetse ibyo mujye mubikora birwibutso rwanjye, nayo ni amagambo. Noneho rero ubwo misa nyine urumva igisobanuro cyayo, ari ryo sengesho rikuru rya Kiliziya, ubuzima bwa Kiliziya.
ni Yesu Kristo ubwe wapfuye akazuka duhereza data tuzuye Roho Mutagatifu no kubwa Roho Mutagatifu kugira ngo dukire n'isi yose ikire. Tubikesha iki se? Iyo nyine iyo misa ubwayo ihimbaza kuri Yesu. Niyo mpamvu rero misa umukristo ayikunda. Ntungubu nyine afungiranye akayikurikira kuri televiziyo cyangwa kuri radio cyangwa n'ubundi buryo bwose akoresheje, kuko yifatanya n'ijuru mu gutura Yesu data kugira ngo abantu bakire. Ubwo icyo ngicyo ibyo byanyeretse nuko nyine hari ibindi byinshi abakristo benshi batazi kandi bamaze imyaka myinshi muri kiliziya. Ubwo noneho hashira ikindi gihe nza kubaza abandi nigishaga nkuko twiyambaje Roho Mutagatifu, Roho Mutagatifu amaze kumanuka akuzura intumwa, ubutumwa yamamaje iki? N'ubuhe butumwa yakoze ku isi akoresheje abantu? Yari yasendereye amagambo menshi y'abantu, ibisubizo byinshi by'abantu kuri iyo ngingo nabyo ntibifatika. Noneho ariko ubwo butumwa nyine ibyo tugiye kuganira muri make cyangwa turimo tuganira, nakunze kubiganira n'abantu benshi no mu mashuri y'abana no mu mashuri abanza ahantu henshi. Ariko nyine niba ukwemera kwacu kudashingiye aho ntako kandi ibyo mu ukuri nta n'ushobora kuguhindura uwo ari we wese. Nyagasani Yezu rero yamfashije kugera kuri benshi no kubabwira ubwo butumwa, nkuko nawe urimo kubwumva n'undi azabwumva mu izina rya Nyagasani Yezu. Ubwo rero nababazaga ntese ku munsi wa Pentecost ninde wamamajwe se ahubwo? Ati ni Yezu, tibamamaje Yezu. Bamamaje Yezu nibyo koko, ariko se bamamaje wiki? Ibyo nabyo ugasanga bibaye ikibazo. Noneho rero njya ku bantu nababwiraga nti bamwamamajeho ibintu bibiri. Icya mbere icy'abantu bamukoreye kubera ubugome bwabo, kubera ubugome bwacu. Icya kabiri icyo se yamukoreye cyangwa we yikoreye ubwe cyangwa Roho Mutagatifu yamukoreye. Ibintu bibiri bikomeye cyane. Icya mbere baramwishe bamumanika ku giti. Ibyo byitwa iki? Ngo baravuga iki cya Yezu? Urupfu rwa Yezu. Urupfu rwawe turarwamamaza, urupfu rwawe turarwamamaza. Yarapfuye arahambwa, baramwishe bamumanutse ku giti. Yezu yarapfuye. Hanyuma none se yahezeyo amaze guhambwa? Oya, yarazutse. Yarazutse. Si ubwo ni iki cyo twamamaza tuvuga ko yazutse? Izuka rya Yesu. Iri ni iyobera rukomeye ry'ukwemera. Turamamaza urupfu rwawe Nyagasani, tugahamya n'izuka ryawe kugeza igihe uzazira mu ikuzo. Misa rero nk'isakaramento risumba yandi, ribyara n'ayandi, ihimbaza urupfu n'izuka bya Yesu. Maze bayinjiyemo bagapfana na Kristo bakazukana nawe, bakarushaho kubitura rinogeye data, bakarushaho kuzura Roho Mutagatifu, bakira Yezu ubwe muri bo ubwabo. Kandi Yezu Kristo n'umwe na se na Roho Mutagatifu, bakuzura se, bakuzura Roho Mutagatifu. Misa uko bamwe babivuga bati ni ijuru ku isi. Twinjira muri Yezu kiza mu misa. Kuvuga rero ngo Yezu Kristo yarapfuye, Yezu Kristo yarazutse, kwamaza urupfu n'izuka bya Yezu Kristo, hari yindi mvugo babivugamo. Umuntu urimo wamamaza ibyo, hari imvugo bavuga ko atarimo arakora iki n'iki. Iyo mvugo bayese bakurikije kugenda bahindura nyine ururimi Bibiliya y'isezerano rishya yanditswemo, ariko Ikigereki
inkuru nziza, inkuru nziza, cyangwa se ivanjiri, nkuko bavuga ngo ivanjiri, ariko amagambo asobanuye kurushaho yumvikana mu ndimi zacu ni inkuru nziza, ubutumwa bwiza se, ariko inkuru nziza niryo rifite imbaraga, inkuru nziza. Noneho rero reka twumve mu by'ukuri inkuru nziza ni iki. Inkuru mbere na mbere, twumve inkuru ni amagambo avuga ku bintu byabaye, ibintu byagenze gutya na gutya, bishobora kuba ari byo cyangwa se atari byo. Habaho inkuru z'impimbano nziza cyangwa mbi, ariko hari inkuru z'ukuri kuko byabaye, byagenze gutya na gutya. Inkuru rero mbi uko zibaho, inkuru mbi iruta izindi, ni ukuvuga ni ukubika umuntu hano ku isi yerekeranye n'urupfu. Iyo ni inkuru mbi. Inkuru mbi mu bimwe mu biyiranga, itera agahinda kandi iragoye kuyivuga. Naho inkuru nziza itera ibyishimo uyumva, kandi no kuyivuga bigatera akanyamuneza, ndetse umuntu ibyishimo byamurenze akabura, bikamugora kuyivuga kubera ko ibitwenge ni byose. Kimwe nuko ku nkumbi umuntu agahinda cyangwa se umujinya, ibyo byose bibi bifitanye isano nyine n'urupfu, bimuniga, nkuko bavuga ngo ikiniga, bikamubuza kuvuga pe. Inkuru nziza ni ibyishimo bisa. Mu nkuru zose rero, uko nakunze kubyigisha, umuntu ashobora kumvira hano ku isi, mu nkuru zose nziza umuntu ashobora kumvira hano ku isi, hari ikintu kimwe kizihindura umwaka ubusa. Icyo kintu cyitwa urupfu rwose. Inkuru zose bakubarira bati wari uzi n'ikindi bityo na bityo, iyo urupfu rwidunzemo byose bihinduka ubusa. Hari ingero nyinshi umuntu ashobora gutanga, uburyo inkuru nyine igenda ihindura umuntu, agatangira akagira akanyamuneza, ariko urupfu rwakubita byose bikaba umwaka. Urugero rw'inkuru nziza ababyeyi nyine bakunze kuvuga, ati yaruhutse shenge, cyane cyane ari umugabo we uyibara, ari papa w'umwana, bifite imbaraga zikomeye. Ntabwo mbitindaho kuko nakunze kujya mbivuga ntera nk'urwenya, uburyo umuntu agenda ahinduka, yari afite ubwoba aherekeje umugore we, ariko unda yamara kumva umwana arize, ibyishimo bikaba byose. Nkuko na Yesu yabivuze muri Yohana 16, n'umubyeyi nawe nuko agenda ahangayitse, akagaru yamaze kuruhuka rwose, iyo nkuru nziza igahindura ubuzima bwe. Noneho rero ku bantu bubaka ingo, naho umuntu atarashaka uwo bazabana, rimwe nyine umuntu akaba aramubwiye ati rwose igero kikagera, abantu bagashyingirwa. Ibyo byose, ikintu cyitwa urupfu aho kibundaraye hariya, iyo gisimbukiyemo byose bihinduka umwaka. Ni bangahe se ku munsi w'ubukwe byagiye bigendekera gutyo? Hakaba impanuka ku munsi w'ubukwe, cyangwa se hakaba iki kintu kikaza nyine byose kikabihindura ubusa, niba twavuga gutyo. Wumva uvuga ngo yaruhutse, ejo ako kana kazaba karwaye, bongere bajyane kwa muganga bahangayitse, koye no kuzagaruka ari kazima. Ibyo nabyo byagiye bibaho kenshi. Urupfu iyo rukubise byose bihinduka umwaka. Nta kintu na kimwe kiri ku isi gishobora guhagarika urupfu.
ntacyo. Urupfu ni inkuru mbi. Noneho rero aho Yezu rero inkuru ye ibera nziza, Yezu Kristo wapfuye akazuka, urupfu n'izuka bya Yezu, nuko muri Yezu Kristo harimo intsinzi ku rupfu. Abemera Yezu Kristo ntibagipfuye, ntitugipfuye. Yezu ntabeshya, turimuka. Iyo nkuru nziza rero ihindura ubuzima bwacu. Abakristo, abemera Yezu Kristo wazutse, rwose nta ubuzima buhora ari ibyishimo, nta kundi byagenda. Nkuko nyakunda kubivuga nti naho waba wowe ubwawe nkuko byagendekeye abahowe Imana nkuko babise, abagiye bicwa kubera Kristo, bakagenda baseka bagiye gutwikwa. Barimo bafite imbaraga zindi zibarimo isi idafite, kandi izo mbaraga zitwa Roho Mutagatifu wuzuye imitima y'intumwa kuva ku munsi wa Pentekositi. Roho Mutagatifu rero yuzuye imitima y'intumwa yabemera Yezu ku munsi wa Pentekositi, arahamya ko Yezu ari muzima mu buzima bwabo, bamara ubwoba bw'urupfu. Nkuko Yezu abivuga muri Yohani 8:51 cyangwa Yohani 11:25-26. Yezu rero ni muzima, abe ni bazima muri we, kandi ntagishobora kubazimya. Iyo ni inkuru nziza. Inkuru nziza tutangije inyuguti nkuru, kuko nta yindi nkuru bakubwira yagukiza urupfu, ibyo baguha byose. Nkuko Yezu avuga ati byakumarira iki utunze iby'isi yose? Umuntu byamara icyo atunze iby'isi yose ariko akabura ubugingo bwe. Muri Mariko 8:34 kugera 38. Niba rero Yezu adukiza urupfu, kwamamaza urupfu n'izuka bye ni ukwamamaza inkuru nziza nyakuri isumba izindi zose. Mbese muri make niyo nkuru nziza, niyo nkuru nziza nyayo. Ni inkuru nziza rero kuvuga Yezu Kristo wapfuye akazuka, kubera nyine impamvu ebyiri. Imwe nuko nta handi dukiri urupfu si ibyaho, ariko nyamara indi nuko Yezu Kristo yadukijije icyaha. Imbaraga ziri muri Yezu Kristo wapfuye akazuka zisenya icyaha. Yezu Kristo wapfuye akazuka yatsinze icyaha n'urupfu, abanzi bacu. Ariko twebwe ubundi ntitujya tubona ko icyaha ari umwanzi, kubera nyine ko dusa n'abatabona. Nyamara umwanzi nyawe ni icyaha, kurusha no kuvuga ngo umuntu apfuye mu mubiri, nkuko Yezu nyine abivuga muri Matayo 10:24 kugera kuri 30. Ati mbabwire mugomba gutinya uwica roho n'umubiri icyarimwe akajugunya mu nyenga, aho kuvuga ngo umuntu yisha umubiri gusa ngo ni mu mutinye ngo yica umubiri. Kuko nkuko Pawulo intumwa mutagatifu abitubwira, umubiri utubereye nk'icumbi. Mu byakozwe n'intumwa nako mu ibaruwa ya 2 y'Abanyakorinto n'umutwe wa 5:1 kugera ku wa 8, umunsi ryasenyutse tuzimukira iwacu ukuri. Inkuru nziza rero, Yezu Kristo wapfuye akazuka udukiza icyaha n'urupfu. Wabura ute kuyamamaza niba koko wumva ko izo mbaraga zigutuyemo, utagifite ubwoba bw'urupfu? Kuko niba umukristo adakiza ubwoba bw'urupfu, iyo nkuru nziza batarayakira nishoboka. Yezu Kristo wapfuye akazuka bataramwinjiramo, none se yaba muri mate kandi atinya urupfu? Ajya atinya urupfu? Kandi igihe cyose umuntu atinya urupfu ntashobora gucika sekibi. Kuko iyo sekibi igushyize mu bigeragezo, igenda ikora ku ntwaro zayo zose zinyuranye. Intwaro ya nyuma rero ni urupfu, urabyumva? Mbere na mbere tuvuge wenda nk'umukobwa umuntu ashaka gusambanya akanga, akamuhaye ati isaha nari nambaye ndayikuramo nyiguhe, ndaguha ibi n'ibi, ibyo agomba kumuhongera byose yamara kubyanga, none agatangira ibyo kumuhondagura. Ibyo guhongera iyo bivuyeho bitashoboye kumuganza,
ahita akurikizaho ibyo gushaka kumuhondagura no kumuhitana. Ibyo nuko bimeze. Iyo umuntu rero atahisemo aho gucumura napfa kubera ko Yesu Kristo wancunguye ari muzima, uwo muntu nta gushidikanya nyine azagwa aho hantu. Ibikangisho bya shitani rero icy'ingenzi n'urupfu nicyo gikuru. Irakubeshya niba wanze turakwica. Ashege rero iyo urupfu rujemo none se kugira ngo mpfe. Yesu rero aratubwira ati oya, urupfu rubi ni ugupfa nabi, gupfira mu cyaha. Ukuntu umuntu washobora kuvuga ati nasambanye na kanaka cyeze kubera iki, none se ko yambwiye ko yaragiye kunyica. Noneho njyewe nakunze kujya mbabwira nti wapfuye nabi kurushaho. Urabyumva? Wapfuye nabi kurushaho ko roho yawe yapfuye. Wabonye uburyo bwo kuba uwahowe Kristo byagucitse. Akenshi ariko biba ari n'iterabwoba, ntacyo bari mu mutware, ariko naho yakimutwara ntabwo yakora kuri roho ye. Iyo roho yatagatifuzwa ikuhagirwa nayo maraso ye yameneka. Ariko iyo umuntu atahuye na Yesu Kristo wapfuye akazuka ntashobora kugira izo mbaraga kuko roho mutagatifu ntabamutuyemo. Yesu rero ni muzima, afite imbaraga nyine zitsinda icyaha zigatsinda n'urupfu. Yesu Kristo wapfuye akazuka niwe nkuru nziza twamamaza kuko muri we hari imbaraga zitsinda urupfu. Ingero rero tuzibona mu batagatifu nk'abari abana bagiye bemera kwicwa kugira ngo bakoreshwe ibyaha. Nka Mutagatifu Mariya Goreti nakunze gutanga urwo rugero nduha cyane cyane abana batoya. Wari ufite imyaka 12, umusore w'imyaka 18 agashaka kumusambanya akamutera ubwoba. Undi atari ko wowe ntufite ati ntutinya Nyagasani Imana yawe, ntabwo utinya umuriro w'iteka. Nuko amukangisha icyuma yanga aravuga ati nushaka kunyice njye sinshobora guhemukira Yesu. Arabimuteragura koko kugeza igihe nyine agwiriye hasi agira ngo byarangiye. Ariko Yesu ashaka ko isi yose izamenya ubwo buhamya. Aramurinda kugeza igihe nyina aziye, amubwira uko byagenze, agaragaza kandi ko atatsinze ubusambanyi gusa, ahubwo yatsinze n'ubugome no kutababarira. Nibwo abwiye nyina ati mama, ati umuntu wankoreye ibi ndamubabariye, ati ndetse ndifuza ko duhurira mu ijuru. Ubwo nyina umunsi ukurikiyeho Mariya Goreti yinjiriye mu ijuru ava hano ku isi. Yitaba uwo yari yahambije ukwemera kwe. Noneho wa muntu wari wamukoreye ibyo baramufata baramufunga igihe ari muri gereza. Mariya Goreti aramubonekera yishimye. Uwo mugabo ntiyemeraga na busa atangira kwemera. Ryasengesho rya Mutagatifu Mariya Goreti ritangira nyine kwera imbuto. Abahuye na Yesu Kristo ntabwo bakangishwa ntibakangwa. Yesu Kristo yatsinze urupfu, ariko yatsinze n'icyaha. Gutsinda icyaha rero Yesu atanga imbaraga kuko nyine wabisanga mu Banyaroma 8. Imbaraga zo gutsinda ubusambanyi, ingeso mbi zose. Abakristo Yesu babambye ku musaraba umubiri wabo n'ingeso mbi n'irari muri Galati 5:24 na 26. Niba mubeshejweho na roho nimuyoberwe na roho. Uroho Mutagatifu wamanukiye ku ntumwa ku munsi wa Pentekosti yuzuza imbaraga mu bemera Yesu. Yuzuza imbaraga mu bemera Yesu, bagapfana nawe bakazukana nawe. Ibyo rero bikorwa biti. Roho Mutagatifu adufashe kubyumva. Ni izina rya Nyagasani Yesu. Ngwino Roho Mutagatifu, ngwino Roho Mutagatifu, ngwino Roho Mutagatifu, ngwino Roho Mutagatifu. Tumurikire tudatsitara cyangwa tukagwa,
dufashe gutsinda shitani imitego yayo tubashe kuyisimbuka uyisukure masikubera icumi roho w'Imana dukize ubumuga bwose bwa roho butuma tutumva ngo twumvire gusenga Imana nabyo bikarunanira roho w'Imana ngwino utuvugururire imitima uyisukure maze ikubere icumi Nyagasani Yezu rero ahabe gutsinda urupfu, kubera ko urupfu ahabe gutsinda icyaha n'urupfu. Ibyo bintu rero icyaha n'urupfu birapfundikanye. Nkuko nakunze kubwira abantu ngo ukikiye icyaha urupfu ruramupfumbata. N'andi magambo nakundaga kongeraho. Ibi byose urupfu rugukorera runyuze ku cyaha. Icyaha n'urupfu biri kumwe. Amayeri y'icyaha nuko kwereka ko nta kibazo, akaguhisha urupfu ruri munsi. Ni nk'igiceri nkuko bavuga gifite impande ebyiri, ukabona uruhande rumwe urundi utabona ikiriho. Icyaha nacyo nuko kiza, inyuma ntuhabone kandi hari inyenga, ukabyita umunyenga kandi ari inyenga. Yezu rero dufasha kugira ubumenyi bwo kugira ngo umuntu amenye amayeri y'icyaha na se icyaha cyangwa se kibi, uburyo akoresha ashuka abantu. Nk'iyo umuntu nkuko nyine kugira ngo bisobanukirwe neza hari urugero umuntu yatanga cyangwa se uburyo bwo kubisobanura. Mu Kinyarwanda ijambo gupfa risobanura kugwa. Umuntu ashobora kuvuga ati kanaka yaguye mu bitaro by'ahana, cyangwa se kanaka kanaka yaguye ahana, yaguye mu bitaro by'ahana, cyangwa kanaka yapfiriye ahana. Gupfa ni ukugwa mu Kinyarwanda. Abantu aba naba baguye ahana, kandi si no mu Kinyarwanda honyine, abazi izindi ndimi naho muzabyumva ko gupfa bifitanye isano no kwihura hasi, kuko nta muntu upfa ngo akomeze ahagarare. Nkuko abanyarwanda n'abarundi bavuga ngo Imana nibi ikiduhagaritse, Imana iduhagaritse iraguhagarika. Abahagaze ni bazima. Umunyarwanda wese umwana we uhagaze arahagaze kuko ari muzima. Ushobora kubona umuntu ahagaze ngo uvuga ngo uriya yapfuye. Upfuye wese aragwa, ararambarara, akaba umurambo. Umurambo nyine ni umuntu urambitse utakirimo umwuka, utashobora kwikura aho ari, utashobora kunyeganyega, utakirimo ubuzima bwa hano ku isi. Gupfa ni ukugwa. Noneho rero ubwo ngubwo se kuzuka ni iki? Niba gupfa ari ukugwa, kuzuka ni iki? Ni uguhaguruka. Kuvuga ngo Yezu Kristo yazutse mu bapfuye, igisobanuro cyabyo ni Yezu Kristo yahagurutse mu bapfuye. Kandi no mu zindi ndimi nuko bimeze, guhaguruka. Noneho rero aho icyaha kigaragariza ko ari urupfu ni iki? Niba gupfa ari ukugwa, kuzuka bikaba guhaguruka, nuko icyaha kigaragaza ko kigusha abantu. Nkuko nyine na Yezu yavuze ati bigusha abantu ntibizabura kubaho. Twigeze kubyumva mu ndirimbo ya Nkomezamihigo Modeste, tigusha abantu ntibizabura kubaho muri Luka 17:1-2. Ibyo bintu bihura abantu hasi bikabahindura imirambo.
muri roho zabo. Amaherero y'icyaha ari aho ngaho kuko kikugusha nyine. Ababazi kumwe bajya kwica inka ku buryo butari mu ikoranabuhanga, bakagerageza kuyihetaheta amahembe, barayigushije, yaguye hasi, ntabwo iri buhahaguruke, ntibarayigushije kugwa. Icyaha rero nacyo kiragusha. None natwe ngo abaguye nyine ni igisobanuro cyabyo ni abapfuye. Abo bakristo ntitukibagira, ntibakibaho. Muri paruwasi yacu rero abakristo baguye ni abapfuye, ntabwo bakiri aho ngaho, ntabahari mu misa, ntibahari mu masakaramentu, ntibahari, barapfuye muri roho zabo. Kugwa ni ugupfa. Niyo mpamvu Yesu yihanangiriza abantu bagusha abandi, tibutwa nuko bamuzirika urusyo rusheshwa n'indogobe kwijosi, bakamujugunya mu nyanja atagira n'umwe agusha. Hari ingero rero zishobora kukwereka ko uburyo nyine icyaha nkuko ya nka bayifata amahembe bashaka kwikubita hasi, ugasanga nyine n'icyaha nacyo nirwo rugendo kigukoresha. Reka dufate nk'umusinzi. Ubusinzi, umuntu yijyana aho agiye kunywera ari muzima, yijyana nuko yajya kugaruka akagaruka intambike bamuhetse. Kandi umuntu washinze burya ahindura ururimi rurapfa. Hari bamwe nyine ururimi rwagobwe, bikaba bisa niyo umuntu yarembye, zari umuntu ageze kure arembye rutagishobora kuva mu kanwa, n'umusinzi nawe ururimi rutagishobora kuva mu kanwa, bose ni urupfu ruba rubamereye nabi. Ubusinzi rero, urupfu rwinjirira mu businzi rwose. Muntu usinda umenye ko nyine ugiye guhura n'urupfu. Nkuko nakunze kubivuga harwa ngo ni mu nkirindi, niba guhurundi n'urundi rupfu. Kubera ko nyine nkuko bamwe babivuga ati irya kabiri ntibarije kukubeshaho, n'urundi ntabwo ari irindi. Yezu rero yatsinze ibyo byose. Reba umusinzi kuvuga biramunaniye, ntabona. Nkuko hari abantu nyine barwara bakaremba, ntashobore kumenya n'abana be ntabamenye iyo yarembye koko. N'uwo musinzi yamaze gusinda ayoberwa abantu, kubera ko amaso arapfa, urupfu rugenda rumwinjiramo pe, kugeza igihe no kwivanaho uri bimunaniye. Urumva agatibita abapfu nk'abapfu. Abo nyine abazi gutibita abapfu bazi icyo ari cyo. Azagira ntashobore kujyana imyanda ye aho yagombaga kuyijyana, ahubwo akayitaho. Urabyumva? Iyo byose byerekana ko urupfu rwamutashyemo. Ntukavuge rero ngo urasinda gusa cyangwa ngo umusinzi gusa, ujye uvuga uti ndi umupfu. Bityo bizakwereka imbaraga, bizaguhana kw'imbaraga zo guhaguruka aho hantu. Kuki nakomeza gupfa gutyo? Noneho dukomeje ubusambanyi. Ubwo nyine Abanyarwanda uburyo babwise ngo ni ugusambana. Ni ugusamba, urasamba ariko usamba iruhande rw'undi nawe uri mu gusamba, mwembi mugasamba na wese twakongera kwiki. Ariko si ibyo gusa, urebye yanka uwo muntu nyine uwo muntu hari urugero nakunze gutanga rw'ingurube, nayo uko bayica nyine mu buryo niyo twavuga gutyo bwa gihanga, butari ubwa gihanga. Bakabanza bakayagaza naho kw'ingurube ikabira nambaraye agafuni ngo po, ibyo bikarangira. Abo bantu bashaka gusambana nabo se inzira si iyo. Uwo muntu arakwagaza nawe nk'iyo ngurube. Tuvuze ibintu mu mazina yabyo, ashobora kukwagaza akoresha iki ibyo biganza bye cyangwa utwo tugambo turyohereye. Ariko se kuri igitego mu bagore bose cyangwa mu bakobwa bose sinzi, nta wundi musa rwose n'utwo natwo. Ayo ni amareshya mugeni.
cyangwa se ayo ni amagambo nyine y'amaryohereza yo gushyira umuntu hasi. Igikurikiraho se ni si ukurambarara se, bagashamba umwe agashambira iruhande rw'undi. Igisambo, umuntu ugiye kwiba, tuvuge niba agiye kwiba igitoki mu kundi, ntabwo azagenda ahagaze mu rutoki rw'abandi, bamubone azububa arambarare. Ndetse nabona hari umuntu ushobora guca hafi aho ashaka ikintu cy'icyobo aryamemo, umurambo arambararemo. Icyaha n'urupfu rwose bifitanye isano rigaragara pe, ku buryo umuntu nyine wibereye mu byaha bye nibura ntakavuge ngo njye ndi umusambanyi, jya uvuga uti ndi umupfu, narabipfiriye njyewe ntabwo nyibaho. Ibyaha byose ukora ugire ko urupfu, ko hari urupfu ugendana, bityo nawe uzikanga uvuga uti kuki nakomeza gupfa kandi Yesu yarapfuye yarampfiriye akazuka. Noneho rero inkuru nziza iraza, ni Yesu Kristo wapfuye akazuka, ati nimuhaguruke. Urugendo rwo kuva mu byaha rero, kimwe nuko Yesu yazutse aba mu bapfuye, nukuzuka. Ariko nkuko nakunze kujya mbishushanya ku kibaho cyambyandika ku kibaho cy'abana nagiye ngira mu mashuri mbibasobanurira, icyaha n'urupfu birafatanya. Ariko hari kimwe kibyara ikindi, nuva ukora icyaha urupfu rukavumbuka mu cyaha. Urabyumva? Icyaha kibyara urupfu. Noneho rero niba ushaka we kubaho, icyo ugomba gukora ni iki? Ni ukwica icyaha. Ukwica icyaha, icyo cyaha kigapfa kandi kigapfa gipfuye. Ibyo ni byo bito guhinduka. Izo mbaraga zuzazikura mu rupfu rwa Kristo. Nkuko nyine mu gihe cya Pasika hano batubwira bati mu rupfu rwe yishe urupfu rwacu. Ariko ni cyarukururaga, birumvikana. Icyaha yishe icyaha cyacu n'urupfu. Noneho hari amagambo rero Pawulo intumwa mutagatifu atubwira mu Banyefezi 5:14 ati kanguka usinziriye, haguruka uve mu bapfuye maze Kristo akumurikire. Icyaha gikurura urupfu. Icyaha gipfuye, urupfu narwo rwakinyunyuzaga, rwari rutunzwe nacyo, rurapfa. Noneho ukagira uteze ukazuka, kanguka usinziriye, haguruka uve mu bapfuye maze Kristo akumurikiye. Iyo rero wumvise ibyo uhita wumva Pasika nyine umuntu ava mu rupfu ajya mu buzima, ukwezi yavuye mu rupfu ajya mu buzima. Naho uko Pasika ya Kristo, urupfu n'izuka bya Kristo, icyo twise inkuru nziza cyangwa icyitwa inkuru nziza ni na Pasika ya Kristo. Inkuru nziza yayo ni Pasika ya Kristo, urupfu n'izuka bye. Iyo rero Kristo akwiciye icyaha n'urupfu cyagukururiraga rurapfa, wowe ukakira ubuzima ukabaho. Kandi muri Kristo honyine niho hari izo mbaraga. Kanguka usinziriye, haguruka uve mu bapfuye, Kristo Yesu akumurikire. Mu Banyefezi 5:14 kanguka usinziriye, haguruka. Iryo jambo haguruka twanisimbuza irindi twavuze mu kanya, haguruka cyangwa zuka uve mu bapfuye, Kristo akumurikire. Abo bose mwasambaraga, mwasindanaga, cyangwa se mwari mufitanye umugambi wo kwica abandi, cyangwa se mwabicaga, cyangwa se mwabarogaga, n'ibindi byaha byose, uve muri abo, uve muri ibyo, winjire muri Yesu Kristo wapfuye akazuka, we buzima, nzira ukuri n'ubugingo.
Yezu rero ni muzima, kandi Yezu natwe tugira abazima. Yezu Kristo ni muzima, kandi natwe twese atugira abazima kubw'impuhwe ze. Pasika rero Yezu Kristo iduha imbaraga zo gupfana nawe no kuzukana nawe, nkuko nyine umukristo ni uwapfanye na Kristo ku cyaha maze akazukana nawe, nkuko isomo ryo kuri Pasika ribivuga. Igihe batubwira mu Banyakolosi, isomo rya 2 bakunze gusoma ku munsi mukuru wa Pasika, Banyakolosi umutwe wa 4, ati ubwo mwazukanye na Kristo nimuharanire ibyo mu ijuru, aho Kristo ari yicaye iburyo bw'Imana. Nimurangamire iby'ijuru aho kurarikira iby'isi, kuko mwapfanye na Kristo, none ubugingo bwanyu bwihishe hamwe nawe mu Mana. Aho Kristo azigaragariza we bugingo bwanyu, icyo gihe namwe muzagaragara muri kumwe nawe mu ikuzo ry'isesuye. Mwapfanye na Kristo. No mu gitaramo cya Pasika babisubiramo muri batisimu yanyu, gupfana no kuzirukana na Kristo. Igihe cyose rero umuntu akiriho mu cyaha, ibyo byaha bitarapfa, urupfu ruwo mupfundagura nyine. Ushaka gukira urwo rupfu, yica icyaha, arahinduka. Ku buryo icyo cyaha iyo gipfuye urahumeka, uhumeka umwuka w'abazima, abazima ba Yezu, abazima batazazima, abazima urupfu rutazazimya. Nyagasani Yezu rero ahererwa ikuzo mu rupfu n'izuka bye, mu nkuru nziza ye, kandi adufashe kurushaho gukunda izina rye ryadukuye ku ngoyi y'icyaha n'urupfu. nahabwa ikuzo Yezu Kristo Nyagasani
umucunguzi wacu, ibyishimo byacu, ubuzima bwacu. Naduhe gupfana nawe no kuzukana nawe, tuzinukwa burundu ibyatumaga tuzikama ibyo byaha, maze Yezu Kristo atubera ubuzima koko, atubesheho. We byishimo byacu, we bugingo bwacu, we mahoro yacu. Umubyeyi Bikira Mariya afashe buri wese uyu munsi rwose kugira ingabire yo guhinduka, kugira ngo tuzishimane nawe mu bwami bw'ijuru muri Yezu Kristo. Nyagasani Yezu nabane namwe, ushobora byose nabaha umugisha, Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Mukomere muri Yezu kandi Bikira Mariya abibafashemo. Ni byiza kumwiyambaza cyane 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 Bikira Mariya. Bikira Mariya umubyeyi wacu. Nahe buri wese kumenya Yezu. Ndakuramutsa Mariya, ujine muhorana n'Imana, wahebuje abagore bose umugisha, na Yezu umwana wabyaye arasingizwa. Mariya mutagatifu umubyeyi w'Imana, uragize udusabira tw'abanyabyaha, kuri ubu n'igihe tuzapfira. Amen. Jambo natwigiye tuzasanga Imana, uzatubera inzira nziza. Tuzabyina neza birenziwe, tuzikaragana imbere y'abeza, nidusanga Mariya mu ijuru kwa Jambo. Tuzabyina dushimira Imana, tuzatamba cyane tutambutse, turirimbe mu ngeri zose. Mariya izi nteko z'abasenga, nizawe niza Jambo, girira uwaziguhaye, uzigishe kunyura Imana. Kera Mariya isi itararemwa, Imana yarizi kuzaturamira, kuzatubera umubyeyi w'abahabye Eva yataye. Tuzabyina neza birenziwe, tuzikaragana imbere y'abeza, nidusanga Mariya mu ijuru kwa Jambo. Tuzabyina dushimira
kwamamaza abanone turakuririmba ab'ijuru baguha impundu